uramutse ushatse umugabo umugabo uyu munsi waboneza urubyaro nta ruboneza kuko nanjye nabuze ibimaze abasiramu abakobwa batatu nari abasiramu n'abakobwa warongo ute nagiye kijoro ari ku cyumweru tubaye ikaze nshuti bakunzi ba Royal TV turi mu karere ka hehe turi muri Gasabo Gasabo hano ni mu gakinjiro okay kera yitwaga ngo cy'umusa mu gakinjiro umusa yitwaga ngo cy'imama mu gakiriro mu gake mbere premier mama yitwaga mu gakinjiro aha Jessica Mentona ondi agakiriro nanyereka mbabaze umusaza kazi igifaransa bonsoir monsieur no bonsoir c'est bonsoir mena et encore moi j'ai une question et la quelle question est-ce que demandez-moi est-ce que qu'est-ce que sera commande to ou bien on va que vous avez fait OK nous sommes entre je vous avez fait pour nous téléphoner mwamwumvije umusaza akanwosoye umva ko nigenje uyu musaza aranwosoye uranwosoye Bon après-midi, monsieur. Et vous aussi. Ok, merci beaucoup. Je m'appelle Eddy. La télévision s'appelle Royal TV, Changwa Royal Télévision. Wanyira wa Didier. Donc, la vie va continuer maintenant. Nous sommes ici pour converser, pour discuter, pour. Mbese igifaransa cyumvise umusa? J'écoute, mais. Ok. Umusa, reka nkubaze. Aha turi hitwa ngo iki? On dit que c'est umusaza ko nagaze ikinyarwanda musa uzi igiswahili kabali muze yote mina jua kabisa na giswahili kabali muze muzuri kabisa iyi ni Royal TV ndede mwerekande urubyiruko mwiriwe oya memuretse umusaza yankosoye memuretse urubyiruko mwiriwe murashima imana Oya, iyo niyo ndamukanye mu gakiriro. Okay, buretse nongeye nsubiremo. Urubyiruko mwiriwe. Turashima Imana. Muri abakristo mwese se? Yego. Na mupagani urimo? Yego. Ubu ku isabato mujya gusenga? Yego. No ku cyumweru mujya gusenga? Yego. Imana ibarinze neza. Yego. Mureke mbabaze, mukora kahe kazi, muri abaki noneho? Reka nkubaze uri umutekinisiye nawe nyegera hano uraho neza umusa yesu ashimwe ahimbazwe cyane mureke mbabaze bajya bavuga yuko abatekinisiye bo mu gakinjiro ngo ingo zabananiye bitewe nuko amafa mu gakiriro ntabwo ari mu gakinjiro kubera iki hatakitwa mu gakiriro kubera ko byarahindutse terime yarahindutse kuko hano mu mafaranga mu ishoramari nk'iringiri ntabwo hakitwa mu gakinjiro oya kubera iki imbere bahitaga mu gakinjiro kubera iki imbere hitwaga gutyo muze ari cyo ushaka kwivugaho jyewe ntabwo twemeranye kuvuga mu gakinjiro bavugaga ko ubona mu kinjiriro cy'abanyarwanda hari igihe bamwe babisesangura ngo mu gakinjiro n'ahantu mu kinyarwanda bagwa gukinja ko ari nko kwica nk'ihene iyo bavuze kuyibaga bayita ngo banacinja mbuzi noneho nawe wanacinza mbuzi ngoje kwanza nikwambiye sasa turiyita ikayire jenera gusema agakinjiro sasa ivi tunisha kosa franga tunasemaga ni agakenero oya murahari ko nanone televiziyo na yindi umva umusa buretse wumve iyi ni televiziyo yitwa Royal TV nge nkitwa inde Edimwerekande uwanyirawe Didier ni uri ku buhanga bw'ibyuma iri shusho rikugeraho rirakugeraho neza kubera uwanyirawe Didier ari mu buhanga bw'iki bw'ibyuma ego turimo kuganira reka mbabaze iyo bavuze abakene babashatse kuvuga iki ayi ndashaka kugira ngo tuze kubiganiraho iyo bavuze umukeneye ni umuntu utagira akazi nyine iyo bavuze ngo kanaka ni umukozi babashatse kuvuga iki kari umukozi nyine yigira hano wowe ucuruza n'amagi oya reka ngufatire iyo bavuze ngo kanaka ni umukozi babashatse kuvuga iki babashatse kuvuga ngo ni umuntu ufite akazi akora ushatse kuvuga iki akazi akariko kose ni akazi
iyo kaguha amafaranga nta kazi kumunyagara kariyo umunyagara hari umunyagara si gitoki okay none mureke mbabaza kandi ucuruza mandazi bose ucuruza mandazi ngwino hano nsuhuze ngwino zanano nayo mandazi bibuko byakabaye hagarara hano iyo umusagara aho ngaho nawe reka nkubaze ufanare yariko None akanga kanagake kanakaranganego ka Resport reyo murimo gutsinda okay abaperi ndabasuje n'abareyo nabandi bose none mureke mbabaze bayo avuze ngo abashomeri mu rubyiruko babishatse kuvuga iki urubyiruko yavuze ngo abashomeri ngo babishatse kuvuga iki muse nabigira inyuma gato cyangwa ugira no hino ubundi ni ukuvuga ngo uko byagenda kose iyo ufite amafaranga ugomba gushaka uburyo ki wakwikura mu bukene ibyo murabyumva kimwe nawe turabyumva iyo bavuze ngo kanaka n'umushoramari babishatse kuvuga iki babishatse kuvuga ko uri umukire iyo kugira ngo umuntu yitwe umushoramari asabwa kuba afite iki n'iki afite amafaranga ushatse kuvuga iki n'ubuzima amafaranga n'ubuzima kuba afite igishoro imari nago ndi mu kubyumva neza oya iyo bavuze igihugu cyacu muracyemera ku Rwanda ari urwacu iyo bavuze ngo abashoramari iryo jambo muryumva gute iyo bavuze ngo ba rwiyemezamirimo abashoramari babishatse kuvuga iki umushoramari ni umuntu ushobora kuba ufite amafaranga menshi akaba yayashyira mu gikorwa kirunaka gishobora kuba cyaha abandi bana akazi ubundi umuntu yakwitwa umushoramari ari uko byagenze gute kuko hari impamvu ituma mbibaza yakwitwa umushoramari kuko afashe imari ye akayishora mu gikorwa runaka ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko niba ufite amafaranga ukayashora mu gikorwa igira no musa iyo bavuze umushoramari abishatse kuvuga iki ku myaka yawe ku myaka yanjye wowe nk'umuntu ukuze yewe iyo bavuze umushoramari ni ukuvuga ngo uriya afite icyo ashora mu gihugu atuyemo noneho kandi ni ukuvuga ngo si we wikiza wenyine n'icyo gihugu aba gikije kuko bose baba bameze neza ari umushoramari umucuruzi w'amandazi ni umushoramari oya mayemuretse nibarize uri umushoramari oya ntabwo ndi umushoramari oya mayemuretse uri umushoramari ntago njyewe reka nsubiremo ikibazo uri umushoramari njye ndi umuntu wikorera ku giti cyanjye nshakisha ubundi mureke mbabaze kugira ngo umuntu abe umukire cyangwa kugira ngo igihugu he kubamo abashomeri mu rubyiruko ubona ari iki cyakorwa n'iki cyakorwa ni uko habaho gukora nk'ikintu twakwita nko kubwira nk'abantu bakihangira umurimo ngwino usuhuze buvuga ngwino mama ngwino wowe ni wowe nshaka ngwino ngwino hano ngwino ariko mureka nkubaze oya shari biti uraho musa ngaho muretse umusa uraho ngaho yesu ashimwe ahimbazwe mutanga akayira mugire gutya kugira ngo tubone umwanya umusaza yisanzure uraho neza ndaho kabisa uri umushoramari ntago ndi umushoramari uri umuki njyewe ndi umufundi ndi umubaji nkora hano mu gakinjiro uri umushoramutwe oya ntago nshora imitwe ndi umukozi oya reka mbereke ubu ngende umushoramari cyangwa umushoramutwe wowe umukozi oya mwabyumvise ndi umushoramaboko reka no kuvuga ngo ndi umushoramaboko uba abafite amaboko bose bakora nk'akazi ukora none si umutwe uba washoye yesi bivanze n'umutwe birumvikana uri umushoramaboko mutwe mureke mbabaze hari ikintu numvishe mbere y'uko nza hano n'uwanyirewe didiye ahoza abivuga yuko ngo kubera mukora ku mafaranga y'imbaho ngo mushobora kugira imyitwarire ikuruwe n'utwo dufaranga mugenda mukoraho bigenda gute mwebwe twebwe hano mu gakiriro kabisa sibanga aha ni agakiriro ariko ikibazo gihari ni kimwe hari abantu bashoboye gukora tuva mu rugo tuje gushaka akazi abashoramari ni abangaba uzabona bafite ba bose ndaje twongere tuganire
noneho impamvu mvuga nti tuba dushora amaboko ahubwo amaboko dushora twebwe twabuze icyo tuyakoresha. Okay, turabigarukaho. Mbibutse ko yari Royal TV ndede mwere kandi umva umuko ko bavuga ngo aba basore bakora mu mbaho birwa akora ku mafaranga ngo urukundo bashaka kuri bakubita nibyo akabara babeshera bigira hano hino abaso ko mutita babiti uraho neza muraho neza amakuru ni meza ukorera mu gakiriro uri umukobwa oya uri umugore ndo mama ntabwo uri umugore uri umumama ndi umugore mu kinyarwanda noneho mureke mbabaze amafaranga y'aba bavandimwe baba bakoreye hano mu gakiriro nkawe w'umugore ubona afite uwe mumaro mu muryango umumaro agirira umumaro ingo zabo kimwe n'izindi gahunda zabo bagira hirya no hino ntabwo njye nazimenya. Okay, umva ngwino uhagarare hano reka nkubaza amafaranga mwirirwa mukoraho nashobora kubagusha mu moshya edi ikintu nshaka kukubwira ni kimwe abantu hafi ya bose hano ubona nubwo na bamwe bagaragara nk'abasore bafite imiryango twe tuza ikibazo gihari ni kimwe twe tugira ukaza ukirirwa wicaye ufite icyo ukora nakizi ariko ugataha nicyo gihumbi utakibonye none se abavuga ko amafaranga yanyu muyakoresha nabi abona aba bayabonye n'ibitekerezo byabo kuko reka byo rwose tuza urabona ntubona ko nambaye ibisarubeti ntabwo nyobeye kuba nafata isabune ngo nkarabe nirirwe nzerera mu muhanda cyangwa ntembera urabona ari iki gituma mutabona amafaranga noneho tuba ari cyo tuganiraho nicyo kintu dushobora mwebwe ahubwo mwatubariza nka leta cyangwa n'abandi bantu b'abashoramari ahubwo bakadushakira uburyo n'abantu nkatwe tuzi icyo gukora ariko tukaza tukabura icyo dukora. Turabisubiraho ukora mu gakiriro ni iki gituma amafaranga muvuga ko yabuze ikintu gituma tuvuga ko amafaranga yabuze nk'ubu mbere abo nk'abashoramari baguraga ibintu by'imbaho bari kuvuga ko imbaho zahenze noneho bigatuma batinjiza imari neza ngo natwe rubanda rugufi tubone akazi niyo mpamvu rero amafaranga hano yanabuze mbere ibintu bikiri byiza imisoro ikiri mike amafaranga arabonekaga ariko ubu ngubu nabo b'imico mibi ndumva wenda batakibona n'icyo bajyana muri iyo mico yabo ndumva agakiriro nako ari abakirisitu muri ino minsi oya ngo muri abakirisitu muri ino minsi kubera ubukene ushatse kuvuga iki mukobwa wawe amafaranga arabuze abo bakubwiye ko mu gakiriro bagira amafaranga apfa ubusa bajyana mu bindi bikorwa bitari byiza bajyana mu rukundo rw'iminsi mike ntabwo muri ino minsi bakiyabona ushatse kuvuga iki kubera ko ibintu imari zarabuze imari ushatse kuvuga iki amafaranga arabuze abashoramari aravuga kuri uyu mukobwa burije ibiciro mu misoro ntabwo abashoramari bacu bakibona ikintu bashora kugira bazane imari natwe rubanda rugufi tubone icyo dukora. Okay, hari andi makuru mfite tujya kuza ahangaha ngo urubyiruko rwinshi nirwo ruba muri aka gakinjiro cyangwa gakiriro ni ukuri cyangwa si ukuri ikindi ku bintu bijyanye no gushinga ingo zanyu ngo bishobora kuzabagora ibyo ni ukuri oya ni ukuri cyangwa si ukuri none kubera iki bamwe bavuga ngo uvuze ngo murakora ninde nowe soba agaraho ngaho uretse agaraho ruguru hano umve sobanura uvuge kubera iki turakora ndaho uri umusore oya ndi umugabo mfite umwana umwe n'umugore afite umwana n'umugore ubwo si ngo nari umugabo warashingiwe oya ariko ngo mu gakinjiro cyangwa mu gakiriro ngo hari ukuntu n'urukundo rubafata kwa gitifu no kwa pasiteri mukabyibagirwa bibaho oya yenda rushobora kugufata udafite ubushobozi bwo kujya kwa gitifu ariko wamara gushinga urwo rugo kumvikana n'umufasha wawe mukajya kwa gitifu ariko ibyanyu mwabirangije nta kibazo urukundo rwagize noneho hari ikindi mureke mbabaze hari icyo muvuze ngo amafaranga yarabuze
abandi ngo nago yabuze abandi ngo abashora mari abandi ngo murabesha we waruvuze iki hariye jewe navuze ko akazi kaboneka ariko kataboneka kuri bose ushatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko abantu bose batakora kimwe niba nabonye akazi oya ntagara boswa amahirwe ntagangana y'abantu nshobora kukabona kakora iki umweru kimwe undakabatakabonye wa mudamu yagiye no kwa gitifu koko wagiye no kwa pasteli okay noneho mbere yuko ukomeza iyi ni Royal TV ndi Edi mwerekande tukaba dukorera mu mujyi wa Kigali turi mu gakinjiro mu gakiriro kera hitwaga mu gakinjiro wa musaza uracyahari kera hitwaga nguki hitwaga mu gakinjiro uyu munsi aritwa nguki ubu atoyita mu gakiriro ariko musa urukundo rwaba rw'uru rubyiruko hano muri muri aka gakiriro urarubona ute n'amafaranga nimbaho ikibazo mpabona ni ubukene burimo gusa kubera amafaranga yabuze none se mureke mbabaze ubukene bushobora kugira uruhare mu gutuma urukundo rubura impamvu niyi urabona abantu benshi b'abagabo baza mu gakiriro hano baje gukorera ingo noneho urabona abamama benshi hari abantu baba badafite akazi b'abadamu iyo uje uyu munsi ntucyure igihumbi ejo ntugicyure umudamu kuko abenshi b'abadamu bibirwa mu rugo n'urugero buretse ko wenda ntavuga ntabishyira ku wanjye ariko kuko hari ingo nyinshi zisenyuka kubw'izo mpamvu kubera amafaranga umugore akavuga ati umugabo wagiye umunsi ntazana igihumbi n'ejo nuko kandi yitwa ngo mu gakiriro buriya amafaranga ashobora kuba yajyana hano ariko mureke mbabaze ibyo turabigarukaho nabyo hari andi makuru numvishe tujya kuza amakuru avuga yuko abasore bo mu gakiriro bafite ibibazo byo kubona abageni ndabeshya cyangwa simbeshya urabeshya mvuze ukuri barabeshya impamvu bari mu gushyira amagambo murayizi ngo mwirirwa mu mbaho nimubona umwanya wo kujya gutereta oya reka mwese nibarize uyu mugore umugo wiriwe mwerewe umusore wamukuye mu gakiriro oya wamukuye he ntabwo ari ngombwa ariko ntabwo ari umunyagakinjiro ntabwo ari umunyagakinjiro wamukunze uba mu gakiriro oya umaze kugera mu gakiriro urabona uyu munsi uramutse ukiri umukobwa hari amahirwe kubona umugabo wabona mu gakiriro n'abana beza ntabwo waburamo umugabo nta rukundo bagira oya ntabwo waburamo umugabo witwaye neza ariko harimo abadamu bageramo bakiyandarika mureka noneho mbabaze iyo bavuze ngo amafaranga yarabuze abandi bakavuga ngo amafaranga araboneka mu gakiriro bishobora gutera urujijo umuntu udukurikiranye biraterwa n'iki ko avuga ko ahari uyu ngo akavuga ko adahari gusa ikintu ushobora kuvuga ni kimwe rwose amafaranga muri aka gakiriro kacu ndemeza yuko arimo kuri ku bashoramari nk'uko wabivuze umuntu ushora imari ufite amafaranga arayabona ariko nkatwe oya nkatwe tuza dutegereje akazi ushobora gukora ugakora iminsi ibiri uwa gatatu ntukore cyangwa ukamara icyumweru udakora ukabona ikira ku munsi umwe mwigire inyuma gato y'umusaza avuga noneho nawe undi ushora amafaranga mureke mbabaze urubyiruko rwo muri izi karitsiye sibo benshi ra nibo benshi didi nibo sibo benshi nibo benshi none ndashaka kugira ngo menye imigabo n'imigambi nibura ndashaka abasore nka batatu n'inkumi imwe n'umugore umwe uri umugore uraza kuyivuga uracyari umukobwa wowe uri umukobwa cyangwa uri fiyemeri tugize amahirwe kubona na fiyemeri nawe turaza kumubaza ariko reka ngwino hano mama ngwino hano gira hano hino gira hano hino ba fiyemeri batinya kuvugira kuri televiziyo noneho mureke mbabaze murabona imyitwarire y'aha ngaha ihagaze gute n'amarangamutima dushyizemo kuko ndashaka kugira ngo ndebe nimba dushobora kuzavamo abantu b'abakire natwe tukagenda dushobora kubona inda ziri imbere iyanjye ntago iraza urabona reka mbamere ku mugore umugo urabona byagenda gute
ibintu biramutse bigenze neza nabo bashoramari bacu bakakomeza bakabona imari ndi kubona urubyiruko rwakwiteza imbere bitewe n'imikorere babonye ariko nibikomeza kugenda gutya leta igakomeza ikuriza imisoro ndabona naho twari turi tuzahava ariko imisoro kuki ariyo mamutunga gatuki ikibazo gihari nk'ubu nimba umuntu kubera iki imisoro ye barayurije cyane kuri rushatse kuvuga iki aho ikipimo basoreraga siko kihagaze duho urugero noneho urugero siko anyine duhereze ngo mbere byarimeze gutyo bimeze gutya umusa uri umucuruzi ukuntu ibintu bimeze musobanurire mwegere neza igira hano hino hacyavuga urahari ko yewe muraho uri umuyisilamu oya ego hagarara iruhande rw'uyu mucuruzi hagarara iruhande rwe mwegerane sobanura aho ngaho mbere kera urabona abacuruzi bose barimo hano ntago ariko baba bafite imari zingana hari nuza bakoreshaga bitaga tini namba yasoraga 3% ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo bose babashyize kuri TVA ya 18% ayo mafaranga rero ni menshi ntago aboneka none se reka mbabaze uyu munsi yadimwereka nde ngiye kugura imbaho urumva ngiye kugura imbaho sinzi na muri mukunyumva urwo rubaho niyongeraho iyo 18% nimba nakaruguze 5000 mwarugura 5000 na magana ngahe ubwo se urumva umucuruzi hari ikibazo afite nukuvuga ngo wa mucuruzi ikibazo agira urakize nuko muri abaturage baza kumugurira bo hasi babandi bishyura ya 18 n'ubundi baragabanuka bitewe nuko ibiciro byazamutse uyu munsi ndimwereka nditanga urugero nimba ndi bwubake koko ndareka gukoresha izo mbaho uri bwubaka ntabwo wareka kuzikoresha ariko nanone ni mu bijyanye n'imyubakire nayo yaragabanutse mu mujyi ubu ngubu kugira ngo umuntu ajye kubaka bisaba umuntu nanone ufite bwa bushobozi nawe buri hejuru ariko ubundi umukozi wo mu gakinjiro cyangwa mu gakiriro ashobora kubaka inzu birashoboka ko yakwiyubakira inzu birashoboka okay wendaga kuvuga iki nge nendaga kuvuga ku misoro igihugu nikigerageze kireba ubushobozi bw'abaturage bashyireho imisoro ku buryo iterambere buri muturage rimugeraho ritabangamiye buri umwe wese yaba ukiri muto n'uzakura igihugu twese dutera imbere noneho murashaka umusa urashaka imisoro mu byiciro by'ubudehe ngwino hano musa muraho neza utuye muri Nyarugenge cyangwa muri Gasabo muri Gasabo urakomeye ndakomeye uri umucuruzi ntawe ndi umucuruzi ukora iki ngiye nkora akazi k'ubukarani oya ku myaka ingana gutyo umuntu yawe umukarani bigakundana kubera iki bitakunda se ko cyangwa mwe ni ubuzima oya mureketse ngo abasore b'iki gihe kubera murya mayoneze ngo bituma mutagishobora kwikorera ufite imyaka 30 n'ingabo musa indi ufite imyaka 60 ushobora kwikorera ibiro bingaho musa nikorera imbaho ebyiri z'amadirishya ubwo zazipima nk'ibiro bingaho ababizi nk'ibiro bibiri bitatu makumyabiri ugakora nk'amatura ngahe ushobora gukora n'amatura icumi none reka nkwaze umusa ubu uracyafite umugongo wo guterura kuba umukarani umugongo wawe ni muzima oya ni muzima ndavuga tugendeye ku myaka y'ubusaza ntabwo wayimbarira kuko nibarira ibyanjye by'inda yanjye kubera iki wahisemo gukora akazi k'ubukarani ku myaka 60 y'amavuko nuko oya ibyo ni nko kwiyahura oya mwe kumuvugira kubera iki wahisemo gukora ubukarani ku myaka ufite niga gukora muri segonderi narize mvamo ndahinga urumva maze guhinga ndatangiye nigire mu gakinjiro ko mu mujyi noneho mu guterura imbaho bimazemo imyaka myinshi ni imyaka myinshi cyane ingaho musa ni imyaka 20 uterura imbaho umaze kugera kuki kugira ngo biduhe ikigero cy'aba batangiye guterura bakiri bato maze kujya niyubakiye inzu yanjye ufite inzu ndayifite n'umugore n'abana umugore amukuye mu mbaho
Bose nusha kubyemera. Noneho. Ibaho ziragabura. Mwe buretse gatoya abakarani mwiriwe? Yego yego. Okay, muterwa ipfunwe no kwa mwitwa abakarani? Oya oya. Birabababaza. Kazi ni kazi cyangwa si kazi? Kazi ni kazi. None bo ngubu reka nkubaze ufite umugore? Ah ah. Buretse twakugaruka muzee. Ni ba umukobwa ni yakubenze kubera ari umukarani. Ntabwo yigeza mpenga. Ushatse kuvuga iki? Udore ko numukobwa atambenze. Mureke twumve kuko abakarani arafite ibazo byo kubengwa. Urumva? Ntabwo yigeza mpenga. Kubera iki? Wona shatse. Eh. Kwahise tubana. Yagukunze uterura imbaho. Nyankunze nterura imbaho kuko zera mugaburira. Cyango muhisha yuko ukora akazi wapi ntabwo nigeze mubisha umva mureke mbabaze mwiriwe nanone iyi ni Royal TV reka mbabaze nabantu bahisha akazi akabeshya akazi adakora birashoboka birashoboka bishatse kuvuga iki ubundi iyo umuntu amubwije ukuri akamubwira akazi nawe usiba kwishyishira muri revu utarimo nk'ubu nk'umukarane wa hano ntabwo yajya gutereta muri yereka sibyo kubera iki Nana ubwo ajya no muri Mount Kenya. Icyo icyo nzi cyo nuko umubwiye kuri umukara umva umubwiye kuri umukarane nti yaba kikwemeye. Ubu nawe nabwo yice. Nese nge niga muri yeri. Urukundo. Ariko nawe tantere. Igira hano hino muhungu wa. Igira hano hino kandi bishi. Kubera njye ninyoye kana hari ya njye ninyoye. Sobanura aho ngawe. Sobanura. Sobanura. Impamvu mvuze gutyo. Abanyaga cinjiro suko batabona amafaranga. Barayabona. Ariko nanone ugiye gutereta umukobwa wa Kigali kuri ubu ubushaka ubuzima bworoshye umubwiye kuri umukarana ashobora kutakwemera nibyo ariko nono iyo umubwije ukuri ari umuntu ushyira mu gaciro akumva ko akazi ni kazi ntabwo ashobora kutakwanga none reka nkubaze ushobora kwemera umusore w'umukarani vugisha ukuri utirani mbaye nyiri umusore mbaye nyiri umukobwa mbaye nyiri umukobwa nago namwanga uko ujya guteretwa wakoraga mu gakinjiro mvugisha ukuri nabwo nakoraga mu gakinjiro Okay. Iyi ni Royal TV mbibutse ko uwanyirawe Didier ari kuhanga bw'ibyuma tega amatwi. Uwanyirawe Didier ari kuhanga bw'ibyuma. Umusa? Karame. Uyu musaza yagize ikibazo ajya gutereta mu gihe yari mu gihe wari umukarani harya. Nge nari umukarani. Amaze imyaka ingahe mu rushako mbese umusa? Mu rushako? Kuhera intambara itarapa. Wari umugabo. Nari umugabo. None reka nkubaze ujya gutereta umukobwa namuhishe kuri umukarani. Ntabwo nigeze muhisha. Wabitewe ni? Yaje kubera akazi nkora. Wumva gukishimiye se? Nari nkishimiye. Koko karangaburiraga. Okay. Umva mureke mbabaze. Shari ngwino hano. Ngwino hano ngwino usubuze ngwino. Reka nkubaze uraho neza uraho neza umakuru yabagara iruhande rw'uyu mukobwa mvuko yese mutaberanye reka mubaze shari bite sawa birashoboka yuko uyu munsi umusore ashaka guhisha akazi ke kugira ngo akunda yemeze undi mwana bijya bibaho bo birashoboka bitewe n'imyemerere ye ushatse kuvuga iki bitewe bo njye wanshobora kumuhisha ntabwo urumva ikibazo cyanjye ndabajije reka nsubiremo kuko mu gakinjiro uyu mukobwa uyu mugore mumbare kumwita umukobwa nuko bikigaragara ko ari umukobwa wari wabyara mbese umwana umwe mpaye noneho mureke mbabaze abakarani nimujya muhura n'ikibazo cyo gutinya kuvuga ko mukora ako kazi icyo kibazo mujya muhura nacyo mwisanzure iyi ni televiziyo yawe Bibaho bose Bibaho sobanura aho ngaho Bibaho bitewe nuko hari igihe ubona umukobwa ukamubona wenda wamubona mu gihagararo kwa meze naho wamugana akomoka ukaba nawe wagenda wiyemera ukavuga uti ntiyemeye kuri uriya mukobwa kugira ngo ahunde ntabwo byashoboka ukamuhisha ka kazi ukora byumvishe wamara kumuhisha ka kazi ukora kugira ngo wa mukobwa akwemere noneho ubwo ngubwo iyo umaze kukamuhisha akaza kukuvumbura nyuma ntabwo urwa rukundo ruba rukibayeho bibaho se byari byabaho cyangwa ari marashenga abako nibyo barabikora hari igihe babikora bitewe n'uburyo umusore aba abona agukunze akavuga ati wenda nindamuka mubwiye ko ndi umukarane agasuzugura akazi akora akavuga ati nindamuka mubwiye ko ndi umukarane ashobora kutanyemera reka nigire hayi mubwire akazi ntakora kugira ngo ndebe ko byibuza yanyemera ariko apure yo kumubeshya ko utari umukarane nyuma iyo amenye ko uri umukarane icyo gihe rwa rukundo rugenda rucogora hakavamo no kuba nimba mwarubatse hakavamo igihe mwanasenya
hari abavuga ngo amafaranga murumva ngo amafaranga abasore mwakoreye mu gakinjiro cyangwa mu gakiriro mwavunitse ngo hari abakobwa bayarira mu masegonda ibyo bibaho ago bibaho abakobwa mujya murya amafaranga y'abasore oya oya vugisha kuri sanga ni televiziyo yawe ya yazanye ndayarya nese dushobora gusohokana sibyo niba ari 50 yazanye agatana nk'icumi oya reka nsubiremo iki kibazo abako mushobora kurya amafaranga y'abasore vugisha kuri sanga ntago bayabona iyo bayazanye ko murayarya iyo bayazanye turayarya abasore murabona ari iki twakora kugira ngo abakobwa be kurya amafaranga yacu batayavunikiye murabona ari ayo makeya yabuze yabonetse abakobwa bankurikiye kuri Royal TV batandakarira none reka nkubaze urabona ari iki abasore bakora kugira ngo abakobwa nibarye amafaranga y'abagenzi babo kugira ngo nyine batere imbere bagomba kwirinda abo bakobwa baba badafitanye gahunda ikomeza ndavuga gahunda ikomeza ni ukuvuga ngo nimba umusore nta gahunda afite yo gushaka urugo akora amafaranga ye amenye ngo niwe ku giti cy'ugomba kuyarya cyose nimba afite na mera agira icyo amupangira yirinde kuyashyira ba bakobwa badafite ejo hazaza okay mubona amafaranga y'abakobwa ari nako abasore aribwa byagenze gute sobanura aho ngaho arebwa ruburezi yazanye ushatse kuvuga iki nk'uko ukundana n'umukobwa arakubwira ati se ngo nta kintu uranso vuga wisanzwe nk'umuntu w'umusore urumva avuga nk'umusore uransoka nango ngurira iki urumva akarira ko ari akurira amafaranga reka nkubaze ubona amafaranga y'abasore inkumi ziyarya byagenze gute biterwa nuko wenda hari ibyo waba bakeneye ku mukobwa kugira ngo wenda hagire ibyo babihuza ahubwo ngo ushatse kuvuga iki wenda nk'umukobwa hari igihe ushobora kumuha amafaranga bitewe n'ikintu mukeneyeho muzi impamvu nyine mu kubivuga ni gute wakwirirwa uterura imbaho hano mu gakiriro noneho warangiza uyu mwana w'umukobwa atambuka mwavugaga ngo ni umukobwa mwiza akayakurira amasegonda noneho mu gihe reka mubaze hari umusore waha amafaranga yawe nawe naya none hari umusore waguha amafaranga ukayakira isanzure byaterwa n'uburyo yamayemo ushatse kuvuga iki oya mureke twumve umusore waguterese akaguhereza 10,000 wabyakira kunene se wabyanga amayo mureke mubaze none umusore waguterese wamuha 10,000 byaterwa kubera wamukunze urukundo ari rwose oya byaterwa n'inzira byanyuzemo ubwo haba habayeho inzira ndende birashoboka mukobwa wawe ntabwo bishoboka nta gahunda mufitanye igaragara ifatika cyakora wenda njyewe yaraje wenda nkiri nk'umukobwa yaraje mu rugo akafata irembo mu rugo akipurezanta imiryango ikamumenya ibikini bikinyine agatanga gahunda ko dufite gahunda imbere agatanga amatariki n'ibiki icyo genge nayamuha kuko nakumva ko business ayijyanyemo nanjye ari igizangirira inyungu ariko ubu ngubu ibyo uvuga ngo ndagukunda ngo iki ejo akamwa ngo mpi 10,000 niyo cyaba ari 10,000 sinakimo none kubera iki w'amafaranga y'abasore uyarya oya yabyemeye ko yayarya kubera iki sobanura impamvu njye nayarya nuko nyine byaterwa n'uburyo nanjye yayamayemo ushatse kuvuga iki urugero nyine nanjye wenda twaba dufite gahunda yo kubana yama ngo ninyakoresha umushinga nkayakoresha wowe harayo wamuha njye nanamuha none umva mbabwire ko iyi ari Royal TV ikiganiro ni televiziyo yawe njye nitwa Edi mwerekande ndabashimiye kuba turi kumwe muri Gasabo mu kagari ka nakahe kagari mbese Musezero ni mu murenge wa Gisozi ni muri Gisozi urubyiruko reka turushyire ku ruhande umusa ngwino usuhuze ngwino hano usuhuze ngwino hano igira hano umuhobere numva ko Yesu agira neza tambuka umuhobere uraho neza umusa Yesu akuzwe urakomeye ngahagarara gutya none reka nkubaze umusa kubera icyo urubyiruko rurimo gushora amafaranga yarwo mu bakobwa ku gihe cyanyu mwigeze mushora amafaranga yanyu mu bakobwa sobanuraho ibyo ntabwo bishoboka mutega amatwi urubyiruko ngwino hano ngwino hano wahoze uvuga gutya sobanura kubera iki
kubera kuri ubu bibiye bya kera n'ibyubu ntabwo ari kimwe harimo za sida indwara zose zivanze nizo zituma batanga amafaranga we andi nyine ndavuga urabona urabona ubwo nanye ni ukubana nyine sibyo urabona harimo za sida indwara none reka nkubaze kera mureka umva muhungu wa mutega amatwi mwumve yaba buraho ngaho muretse wumve ku gihe cyanyu wakoraga iki mbese kera ukiri umusore yewe vugisha ukuri sanzure njye nakora akazi gasanzwe nyine ko mu rugo kwa gasanzwe nyine gasanzwe ushatse kuvuga iki gasanzwe ni akazi nyine k'amaboko oya akazi gasanzwe ushatse kuvuga iki akazi gasanzwe se uhinga nyine se bwo nakora wari umuhinzi wagiye gutereta uri umuhinzi wari umuhinzi wayagiye ibyo sinigeze mbijya mu gihe nagwa terese uretse ko nashatse umugore w'iwanjye sibyo wumvise ntabwo nagiye ku mbundaya oya uretse wumve ntabwo ari iby'indaya hagarara hano musa mbwira hano ntabwo ari iby'indaya mvuze umugore wawe ufite uyu munsi aracyahari arahari uracyanamwita sheri sawa reka nkwibarize ujya kumutereta wamuhisha akazi wakoraga oya bamubwiye ngo icyo gihe ndamutse mumuhishe yazantarura nyuma ushatse kuvuga iki ubwo antaruye nyuma ubwo nta mibare yanjye nari mfitanye nawe byaba bibaye bibi yahuta nubwo twanabana yego ariko twabana tutishimanye none reka nkubaze abasore barimo kunyanyagiza amafaranga mu bakobwa ku gihe cyanyu abasore b'icyo gihe baranyanyagizaga nabo reka da ahubwo umuntu we yashakaga uburyo urugo rwakubakwa nyine rugatungana nyine mugashyikirana nyine mukumvikana nyine none mureka nibariza umusaza ku gihe cyanyu wigeze usezerana gusezerana se imbere y'imana n'imbere ya leta hari abantu bagiye basezerana benshi nanjye narasezeranye ushatse kuvuga iki gusezerana gusezerana ni ukujya imbere ya padiri mu kubahiriza amasezerano mugiranye ariko ubu ngubu ntabwo ayo mugiranye ntabwo muyubahiriza aha umusaza avuze amagambo y'ubwenge reka nkubaze umusa reka nkubaze abasore mwiriwe kubera icyo amasezerano mujya imbere ya gitifu na pasiteri mutayubahiriza abakera barayubahirizaga ubona ari iki kibitera noneho bya kera n'iby'ubu ntabwo ari kimwe ushatse kuvuga iki ibya kera ntabwo ari kimwe ni ukuvuga ngo ibya kera urumva vuga isanzure gubwa neza ni ukuvuga ngo ibya kera si byo ubu turi muri bya kera nyine bari abantu binjije nyine niyo mpamvu batatandukana ubu ngubu ni ukuvuga ngo niba umuntu umufashe nabi agomba kwigira ahandi akishakira ikoranabuhanga umusa yesu ashimwe nanone ni ukuvuga ngo yenda tuvuge niba ufashe umugore si byo ubanye n'umugore akabona we namutameranye neza nawe yikinirize nawe akajya kwikodeshereza inzu akiberaho ni uburinganire bwabiteye se oya mbese ni amajyambere agiye aza nyine ni uko nyine watsapu urayizi oya wari wayibona ufite telefone wayifite ndayifite ariko ubu ntacyo urayifite ndayifite ariko ubu ntacyo ushari wawe afite telefone yarayifite we mujya mwandikirana utu mesaje ntacyo rwose nta kibazo ariko se rwose mba none reka nkubaze utubazo twa nyuma umusa reka nkwibariza akandi kabazo akoze bose mba ibyo nakubwiye wumvise atari byo oya nibyo rwose nibyo rwose none reka nkubaze andi magambo y'ubwenge umusa iyo ubonye urubyiruko rw'uyu munsi ukabona ukuntu basuzugura akazi abandi bagatinya kubwira abakobwa bagiye kurambagiza akazi bakora ubona ari iki kibitera ibyo ngibyo mba noneho ibyo ngibyo ibyo ngibyo ni ukugira ngo ni ukubeshya mbese nta kuri pirime oke ngaho nsezera rero urakoze ibyo ni ibinyoma nta kuri pirime oke urakoze iyi ni royo tivi mureke mbabwire turimo gusoza tugiye kugera umwanya wo gutuma umunyamakuru abantu bafite ibibazo baraza kwegerana barigira hano imbere banume mbibutse ko uwa nyirawe didi yari
uri ku buhanga bw'ibyuma dore nuri yamubona nje nk'abandi edinde nk'abandi umuturage wo mu ariko bavuze umuturage humvikana iki umuntu utuye umukozi wa leta n'umuturage n'umuturage umukozi wa leta n'umuturage egera hano hino ngwino hano muhungu wangu hino hano reka ni agarara hano umukozi wa leta n'umuturage ntago ari umuturage ushatse kuvuga iki umuturage ubundi ni umuntu wo mu cyaro utaza amajyambere ageze umuturage oya murabyemeranya nawe wareba buretse mwibarize ubu njyewe ndi umuturage aya ntago ari umuturage kubera iki wowe uri umuntu usobanutse umuntu wo oya reka mubaze buretse mwemeretse iyo bavuze umuturage wumva iki ni umuntu utuye utuye mu Rwanda uciye bugufi bakamubaze mwemeretse umukuru w'umudugudu ni umuturage oya ntabwo ari umuturage gitifu ni umuturage ntabwo ari umuturage meya ni umuturage meya ni umuturage oya perezida wa repubulika ni umuturage perezida wa repubulika ni umuturage ntabwo ari umuturage umva agira oya bravo hagira umuntu usobanura umuturage icyo ari cyo igira hano reka buretse uyu nguyu ngwino hano usobanura sobanura ashaka gusobanura iki umuturage ni muntu ki umuturage ni buri muntu wese utuye mu gihugu kuko na leta ubwayo ni abaturage wowe warize ariko utangiye kuzana politiki y'amasomo oya ntabwo ari amasomo leta ni umuturage gute leta ubundi rero se leta ushatse kuvuga leta ubundi abayobozi kuvuga ngo umuntu ni umuyobozi atorwa n'ubundi ari umuturage mu bandi kubera yuko agira ngo aze agere ibyo afasha abaturage n'ubundi ubu uri umuturage ubu ngubu ndi umunyarwanda ntabwo uri umuturage njyewe nari umuturage ariko ubu ndi umunyarwanda uzi ko ubwo duheruka no kuganira twabivuzeho ko hari gahunda isanzwe iriho ya ndi umunyarwanda noneho mbere hariho abantu bitaga abaturage abo baturage rero bakaba ari abantu babaga baciriritse hakaba hariho n'abandi bari bafite ubutunzi n'ubutunzi bwabo hakaba n'abandi bari bafite ibindi bintu bakoraga by'ubukorikori bwabo noneho bakagenda bashyiramo ya mazina ngo kanaka ni umuturage ibyo bikavamo ngo ni umuturage ibyo ubuturage rero twabikuyeho noneho ubu umuntu wese yitwa ni umunyarwanda ubundi gahunda umuntu ni umunyarwanda amagambo avuze murayumva arakakaye avuze amagambo y'ubwenge ariko kuba umunyarwanda ntibikubuza kuba umuturage ndabeshya umusa kuba umunyarwanda ntabwo bikubuza kuba umuturage none wa mugabo ari hehe umva muhungu wa ngwino hano ngo usubize ubu edimwereka nde ni umuturage urabyemera ndabyemera perezida wa repubulika ni umuturage urabyemera ndabyemera uzi ariko reka mbabaze uzi impamvu arimo kuvuga ibyo ngibyo si uko gitifaza akabwira uwo mudugudu ngo mujye mukora neza abaturage niyo mpamvu gitifa akavuga ngo mba mu midugudu mukore neza abaturage niyo mpamvu yabiguteye na perezida akavuga ngo abaturage mujye mukora neza abanyakubahwa abayobozi nicyo ngicyo washingiyeho twese turi abaturage si byo dutandukaniye ku kazi kuko ndi umunyamakuru uri umufundi uyu ni umubaji ndi umukarani nkora hano akazi k'ubukarani ariko muri ako kazi kanjye nkora k'ubukarani mbona nta kibazo nkagiramo kuko karantunze ni ukuvuga ngo njyewe rero kuvuga ngo kanaka ngo niba mubwiye ngo ni umuturage ngo ni umuturage hari igihe umuntu ashobora kumva ko umubwiye nabi ariko atari mu rwego rwo kugira ngo umubwire gutyo ngo ni umuturage reka mbabaze abantu bagira imyumvire noneho niyo mpamvu rero umuntu avuga ngo njyewe ngo kanaka wowe umuturage ngo niyo ngo wakoze ibi ngibi mwemeretse ho gatoya muceceke uraho rasita ndaho mwemeretse rasita uraho ndaho ntaribi kabisa amakuru rasi ni meza uri umunyarwanda ndi umunyarwanda ndi umwana w'umusaza kabisa ntaribi uri umuturage ndi umutoya ko navuye mu ntaje guhiga isiti nyine kubera bwa buzima ngo waje kujya gute naje guhiga umuceri isiti nyine ushatse kuvuga iki ubu naje gupagasa njyewe uri niga ndi niga y'isiti nyine nawe urabyumva bananukanye n'uwo mucyaro
abadukurikiye batazi niga icyo ari cyo iniga bishatse kuvuga iki ni umuntu abantu bose washaka ikintu cyose ufite gahunda bakakwishimira ufite umucyo pani no birimo ubujyaga ukagira urukundo mu bagenzi bawe pana kuzana ubusambo ko mutamushimiye akavuza amagambo y'ubwenge none kankubaza urumukarani ufite na sheri ara ariko ntabwo turi abantu ujye ubona umwanya wo kumubwira amagambo meza ariga nyine ariko ntabwo mbitekereza mbwa ni bana mujyanye mbitekereza gutyo by'agateganyo sinzi nyine ariko umukarani ashobora gukundana n'umukobwa wize birashoboka kuko ndashaka kugira ngo ndebe ukuntu mushobora kwiyaminiya mu ruhando umukobwa wawe ariga ariga muri secondaire amashuri makuru ariko agiye kurangiza amashuri makuru ushatse kuvuga iki nayo nyine akuretse za kaminuza urumva kabisa ibintu ari uburyohe ntubwiye kwa ko njyewe ndi umunyemyi uga ngiye ndi umubizinesi we ni umunyamashuri ubwo ntacyo nambyira ngiye niba mufite abushinanye mfite ifaranga ryanjye ndiga ntabwo urumva uteganya kumushyira mu rugo se nabishaka ariko ntabwo ari agahato kwa ko ni ubwumvikane amafaranga yawe uyakoresha neza nyakoresha neza uko bikwiriye kwa none mashakanye imbere ajya azabiheza ujya kumutereta ni wamuhishe yuko uri umukarani arabizi warabimubwiye nose ko ntageze amahirwe yo kwiga nyine bana nawe ubimubwiye ndashaka kugira ngo turebe ishusho abakobwa biga uko bumva bakarani bakumvishije gute njyewe ni kwa ko ubwo ngubwo ni gutyo mbashe kwa mbaye bose nakugira ngo ubundi buzima imana yambaye imbaraga zanjye mu busore ugomba kukoresha kuko ukwiye nyine nkavanamo umusaruro ntabwo urumva ikibazo cyanjye ujya kumutereta amubwiye ko uri umukarani arabizi nyine mbere yuko ujya kumureba kumubwira amagambo y'ubwenge ntabyo namubwira nani wawe mubyira gese namubyira ibice ntabanyumva ujya kumutereta mwishe kuri umukarani na ababizi ntambona se mwikora oya ndavuga mbere yuko ujya kumutereta tukimenyana se wari yeminiye uramubwira ngo uri umukarani yarabizi ntabwo kuri kwa bimubyira se yamuna nabaye gukira natubika mvuye ko mvuye guhinga se none reka mbabaze uzi icyongereza oya ariko nzi igifaransa igiswahili ho gakeya cyane none naramuka suwe n'umuntu uvuga icyongereza uzabigira ute muzafuha fuha ni iki se nta kintu twavuga nta kiretse umutima wanjye ntago aba mwigire ku ruhande ntago ngiye ibyo njya mbigira kuri roho yanjye mureke mbabaze abakarani barafuha cyangwa ntago bajya bafuha abakarani barafuha abakarani barafuha umukarani washatse umukobwa wize arafuha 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 cyane bibaho niga nyine hari ukuntu kwa ko twege none ko nyine kwa ko umunyu mukunda nagiye intambara bamurwanirira ni ndende duye rero muri kumwe kana yari ntago bamutegurira ntago twabyumva kimwe tugomba gusera ariko nyine tukabirangiza ariko agahari ntago kabura ikindi ngo amafaranga yanyu muyakoresha nabi ngo muyajyana mu bakobwa bitari ku murongo w'ibyigwa ntago ari twese ariko ushatse kuvuga iki umuntu n'umutima we ni icyo ugambire kuzageraho niba ntanze ugira ukaba ujya kunywa nyine ubwo ngubwo udategeze gutegura ejo hazaza ngo wahise ariko abakarani bajya banywa inzoga ra abakarani banywa inzoga abakarani none reka mbabaze ndashaka mbere uko dusoza iyo bavuze umukarani wo mu gakinjiro cyangwa umukozi wo mu gakinjiro umwihariko afite ku bandi bahandi ni uwuhe n'uwuhe mukobwa wawe ntabwo numvise ibyo bivuga umwihariko wenda umwihariko ni ukuba ukora ku giti cyawe ntubasha kugura ipantaro umukandara nta muntu usabiriza buri kimwe cyose ukigezaho nta butwari burenze ubwo ngubu ikindi mugira kidasanzwe ni igiki hano agashya kahava agashya iyo ujyana uri umusore utabasha kwiga ufite imbaraga akazi kare turaguha akazi ugakora akakuntu ugasubira iwanyu niko gahunda ziba zimeze none reka nkubaze ufite imiyihe migabo n'imigambi musa imigambi ubwa niko ngiye ngombwa kuzabona ugiye kuba umushoferi none ko umushoferi no kuba umukarani ikikomeye ni igiki ubwo nzaba nsimutse cyane ni igiki nzaba nsimutse indi ntera nanjye nanditse ikindi gitabo n'undi wese abone ko nanjye ya kazi nakoraga aricyo kanavanyemo reka nkubaze ikindi kibazo ariko ko mbona uri serye mba ndi serye kubera ko ntabwo niko biba bimeze uri rasita ku mutima wanjye ariko ushatse kuvuga iki ntago nakubwira ngo nyine igihe ku mutima wanjye nzi ko nta kibazo nakorera imana cyayibabaza impano ufite muri wowe ni iyihe rasi niyo kuzatwara abagenzi nkajya ntwara umushoferi nkabana n'abantu neza ukaba shoferi nkasaza neza uzarambagiza ubwo byose n'ubundi gahunda n'ubundi nshatse nabikora nuko mbona iyo mbanze ndangize kimwe iyo mfata ikintu tugeze mwanya wo gutuma umunyamakuru hari ibintu bitatu mukurikiza ikibazo amazina ikibazo ufite urumva ikibazo ushaka kugira ngo kimenyekane
urumva no ushaka yuko akimenya muremera ko abanyamakuru ari intumwa z'abaturage muremera yuko umushahara mpembwa ari mwe mugira mu ruhare murabyemera murabyemera mutaje hano yuko nshobora kubura akazi bose yanyirukana ni nayo mpamvu ngomba kubafata nk'abantu bakomeye kuri njyewe ndashaka kugira ngo mbabaze abantu bafite ibibazo ni umwanya wo kudutuma ikibazo ufite n'umuyobozi ushaka akakimenya n'igitekerezo kuko igihugu cyubakwa nawe ngwino hano amazina amazina nitwa ishakiye mutega amatwi yego hanyuma rero nkanjye ndi umusore ndi mu rubyiriko ngiye kuntuma kurinda igitekerezo cyawe ushaka arinde muyobozi ukimenya ngiye gutuma ku bayobozi bacu b'igihugu bose muri makeya kugira ngo bamenye nk'urubyiriko rwabo turi mu rwanda kandi urwanda rwacu rw'abanyarwanda kugira ngo bagire ikintu baba batumarira nabo mbese nk'urubyiriko rwabo rurimo noneho rasa ku ntego kuko ubu ngubu umuntu azajya abona umunota umwe amasegonda nk'intego rero ngiye kurasaho hari akantu uvuze ngo abasore b'iki gihe ngo urubyiriko mbega muri make ngo banga akazi ngo ni akazi bagira ngo bagukora akazi iyo bakabonye mu kuri abasore bariho dufite n'imbaraga ziranahari kandi ni benshi abantu twabuze icyo dukora ntabwo twanze akazi urubyiriko ahubwo ngiye nk'ikintu navuga nk'abayobozi bakuru badukuriye bakadushakiye akazi dukora nk'urubyiriko bagashaka bakaza bavuga ati ahantu n'aha hari urubyiriko bakaduteranya bakadushakira kampani twatuteye none mureke mbabaze ntabwo ndi umuvugizi wa leta murabyemera ariko nshobora kugira icyo mvuga nk'umuturage wo muri leta wambwira gute yuko leta izafata akazi ikagashora ahangaha mu gihe akazi kanyura no mu bashoramari n'abandi bantu ushatse kuvuga icyo aho ngaho kugira ngo igitekerezo cyawe cyumvikane okay, leta ntizagashora ariko mu by'ukuri ndumva ahantu amakaritsiye yose agiye ari harimo abantu nk'abayobozi bahabo batoya rubanda rugufi rubanda ruto cyangwa abayobozi batoya bashobora kugenda bandika urubyiriko rw'ahantu buri karitsiye akavuga ati muri ahantu harimo urubyiriko rungana iki bakabakusanya bakazahurira ahantu hamwe bakabashakira ikintu bakora urakoze cyane undi muntu ufite ikibazo unafite n'igitekerezo muhagarare hano ku ruhande yego ikibazo ni iki wiriwe ariko mwiriwe neza banyita Bayisenge Vedasiti yego Vedasi njyewe ikintu nabona ku rubyiruko rw'iki gihe rurakenye cyane ikibazo cyane ni igitekerezo urashaka ko arinde muyobozi ukimenya igitekerezo ngende gutekereza ndumva ko abayobozi bose b'igihugu bakakimenya kirabareba urubyiruko rurakenye cyane ni mu bigaragara noneho twebwe iyo tureba dusanga n'abantu twajyaga dukorera b'abashoramari imbaraga b'abagabo bafite mu bushobozi bwo gushora imari zabo tukabona ko kazi babaye bakeya abandi nabo bashora imari nkeya n'abakiriya bakaza bataza neza ukabona nko mu rwego rwa bizinesi yakorerwaga hano mu gakinjiro nk'imbaho zinjira ibintu bivanze byinjira urujya n'uruza urabona ko byagabanutse bikaba bike cyane bamwe bakabona akazi abandi bagatahira aho ngaho ahubwo njyewe nabonaga nko mu rwego rw'abakarani ba hano se cyangwa rw'abayobozi b'isoko bakoraga hano cyangwa b'igihugu bashobora kwiga ku kibazo bakavuga bati kari agakinjiro ko mu gihe kinjizaga ibintu bingana gutya mu mwaka uyu n'uyu amafaranga angana gutya mu gihe yenda kigenwa iki n'iki muri iki gihe kikari gusubira hasi cyangwa bariya abantu bakaba bari mu gukena cyane bakavuga bati abaturage niba bari mu gukena tubigire umushinga uyu bakore gutya noneho bagahabwa n'inguzanyo muri ba bakarani bakoraga bakaba babasha kuvuga ngo ngewe ngo niba ndi umukarani nkora ndashebasha kugenda nguze ibihumbi ijana cyangwa nguze mirongo itanu babime ni ukuvuga ngo ubungubu umukarani ahuye n'ikibazo nta wundi muntu ushobora kuba yamugirira akamaro wamurwanaho ni ukuvuga ngo ni ukora ku mashini y'imashini muriye ni uko bamuha bya bitanu akabakubiswa intoki bikaba birahuye ubwo ni ukuvuga ngo ubumuga babukuye aho ngaho nta asaranse bagira ni ukuvuga ngo nta bwishingizi usanga biriya bintu bifite ni ukuvuga ngo wowe iyo uguye muri iyo manka rero uri umukarani uruba ukagukubita hariya ubwo ni uko nguko uragenda ugasezerana nta kundi ukeretse wenda mugenzi wawe wenda mwakoranaga akakunganira akaguha rya jana igihe warwaye cyangwa akaguha rya jana ubundi nta aderesi uba ufite n'izina umukarani gusa mu gakinjiro kugira ngo umukarani yitwe umukarani ni uko aba yahawe akazi yakora kugira ngo umucuruzi yitwe umucuruzi ni uko avuga ngo njye nabonye ibintu nacuruza ntabwo uzakarana ku mucuruzi utabonye imari urakoze undi muntu ufite ikibazo ikibazo ufite ni ikihe ndagutuma kuri minisiteri y'urubyiruko
ndetse no kubashinzwe kwa madame uwacu Julie ndetse no kubashinzwe ibigo by'imari no urubyiruko songu oya ni habiri ngutuma ugiye ku ministry w'urubyiruko uzwa yitwa oya ntago mbeye nsenge imana nde ntago mbeye Jean Philbert okay wa mugabo nyine ni uyobora ministeri nushinzwe ibigo by'imari aha ubwo ni ministeri ni ministeri y'imari nije na migambi ibibazo nibazo biri basa kunego magambo make nuko uvuga ngo bose bashakisha ikintu bakwicara bibuka urubyiruko rutabashije kwiga rutabashije kwiga rutageze mu ishuri boroherezwe kuba nabo babona inguzanyo mu mabanke baye bakora na mabanke baborohereze no mu buryo bwo kubona ingwate none mwemera okay ubwo ngubwo abayobozi banyu bazabivuga urakoze nawe hari ikibazo hoze uvuga ngo wabuze umugabo oya wavuze ngo iki washaka kuvuga iki ariye wavuze ngo uraza kuntuma ikibazo ni iki ikibazo mfite nuko nabuzundihirira imashini ari kubura n'umugabo oya okay undi muntu ufite ikibazo so ninde ibibazo birarangiye numva gano hari umuntu ufite ikibazo ngwino hano ngwino hano ikibazo gihari uranuma kuri nde ushaka kugutuma kuri nde kubayobozi bose b'igihugu ntitaye ngo umurimo iki barebe ubushumeri dufite muri iki gihe kaye dufite imikorere batwegere nimba wenda ari inama batugira batubwiye bati imikorere ni ingi cyane nk'iri soko ringana gutya rimwe abantu bateranye b'ubwoko bwose baduhe inama oya bataduhaye nakazi ariko katugira inama none mu midugudu cooperative zibaho mu midugudu oya hano hari cooperative mubamo turayifite none wa mugani nimba cooperative muhuza imbaraga ubu wa muyobozi we azahera hehe Nwango ni muhuza imbaraga cooperative cooperative abantu bayibamo nibyo nigeze kubwira cooperative abantu bayibamo na abashora mari twe turi abantu baza gushakisha kubera ikimwe bwe mudashinga yanyu mukanihesha n'agaciro k'igiciro mwishyurwa none si ubuyobozi na yasiranse mwavugaga ubuyobozi bumara iki butatwegere ngo buze butugire tuzahaguruka tugende turi abayobozi bushatse kuvuga ubuyobozi ni ya ministeri y'abakozi ni ya ministeri y'abantu bagize nuko ubwo batwegere bakatuganiza nk'uko uba waje mu gakinjiro mu gaciriro bashaka kuza bakavuga ati ikintu mwifuza tukabaha ibibazo tukaba turi bamwe tukabibabishyiraho ariko ntago nzitora njyewe ngo njye muri ministeri runaka ndabashimiye mwese twabanye nizere ko nta muntu ufite ikibazo kiremereye napfukiranye uraza kubikora nyuma umuntu ufite ikibazo kiremereye ashaka ko kimenyekana nizere ko umwanya nari namuhaye nimba atawukoresheje naho ubutaha noneho mbere y'uko nsoza mureke mwumve ijambo ry'umunyamakuru asoza mbifurije kuba bakire ndabeshya mbifurije kujya gutereta ariko mukavuga ibyo mukora nimubeshye ndabeshya oya ntago ubeshye noneho ni mbifurije gukura amaboko mufuka mugakora mukaba bakire ndabeshya ibyo iyo dushaka turabishaka cyane turakore ko n'ibyuma byaraye amaze mbifurije kandi umva se mbifurije kwirinda ikintu cyose cyahungabanya hari ikibazo ufana Liverpool kandebe uyu bwa fana Liverpool reka abanyegereye noneho mureke mbabwire nsoza mbifurije kugira amagara mazima ndabeshya mbifurije abasore kudatanga amafaranga yanyu ngo abakobwa bayarye urumva abasore mbifurije gufuhira amafaranga yanyu ntakaribwe bira mupango sibyo mwifurije kutazajya utereta uko wiboneye ibiryaba rezi bizajya bihadutwara ngaho rero mbere y'uko nsoza neza imana ibahe umugisha mwese twabanye mbifurije ibanezeza mbifurije guhaha mukaronka abasore bagashaka abagore abakobwa bagashaka abagabo mukaba ba bosi bo mu gihugu mugatera imbere murakoze
uramutse ushatse umugabo uyu munsi waboneza urubyaro? Nta ruboneza kuko nanjye nabuze ibimaze. Abasiramu abakobwa batatu n'abasiramu n'abakobwa warongo ute? Nagiye kijoro ari ku cyumweru.